Abantu ba Nyagatare, Gatsibo, muraho! Muraho cyane, muraho, muraho! Muraho! Ni nyuma hariya muratwumva, muraho! Rero nubwo twaje hano mu gikorwa cya politiki cyo kwiyamamaza cyo kugira gute muraza kunyemerera ndetse n'abaganirire ibyo kubaganirira ni byinshi ndavanamo bike ariko ndanubakira ko ari Karen ari Felicien ngira ngo badushyuhije urugamba rwashyushye ibyo twumvise by'amateka n'ibindi reka ngira amateka mbabwira ntabwo muzi ko bababwiye ko muri aka karere hariho abantu binjiriye muri 90 niho abantu binjiriye tuza kubohoza igihugu cyacu ntabwo ari aho twinjiriye gusa bamwe muri twe ni naho twasohokeye tujya kuba impunzi bamwe muri twe icyo gihe twari abana ba bandi bafatwa ukuboko cyangwa bahekwa cyangwa bagira bati aho twambukiye kujya kuba impunzi mu gihugu cy'igituranyi nanone ni muri aka karere ayo mateka murayumva aho twasohokeye niho twinjiriye dusohoka byavuzwe hari uwabivuze ngira ngo ni Huntington hari aho hari uburyo abantu babayemo bavuga bati ntiburi buke icyo gihe cyari icya ntiburi buke tugaruka byari ukuvuga ngo bugomba kujya bucya byanze bikunze bugomba gucya n'uyu munsi ku munyarwanda uwo ari we wese bugomba kujya bucya
urumva rero jewe mu byo mushima byose muvuga ntacyo bitwaye ariko ndagira ngo nababwire ko ubwo mundeba ha ubanza ndi n'umunyamahirwe cyane kurusha abandi Ndomunyamahirwe nayo ni amahirwe amahirwe ya mbere amahirwe ya mbere ni ukunyura muri ibyo byose imyaka itari mike imyaka aho abantu bibaza niba buri buke cyangwa bari buramuke iyo myaka yose yewe nkaramuka ntabwo ari ubutwari bundi ntabwo ari ikindi ubwo ni amahirwe ariko rero nabyo biravuze ngo waramutse wagize ayo mahirwe ugomba gukora igituma n'ejo uzaramuka ndetse n'abandi bakaramuka rero hari aha turi hari ahandi hirya mu gihugu ubu kuba turamuka igihe twaramutse tuba duhagaze no hejuru y'imibiri cyangwa ibikorwa by'abatakiri kumwe natwe andi mahirwe rero mfite ni ukugira ngo iyo byose byabaye bitazapfa ubusa iyo ni inshingano nayo ni amahirwe mfite kuba ndi umwe mu bazatuma abo bose bagiye aho bari bazamenya ko batagendeye ubusa murabyumva ibyo rero nibyo biduha imbaraga bisa n'ibya ya ndirimbo ngo ndandambara ndandambara n'imwe yadutera ubwoba yaturuka hano cyangwa yaturuka hanze aya ntibishoboka cyane rwose wa mugambi wo kuramuka byanze bikunze ni uwo nguwo ni uwo ku gipfunsi ndetse buriya gutora FPR no kuba FPR
nicyo bivuze. Bivuze ko buri munyarwanda mu gihugu cyacu agomba kuramuka byanze bikunze. FPR ndikivuze. Rero ibyo gutora reka none hari ibyo mgarukaho. Ubwo ndabaganiriye nibyo nayo nahisemo bikeya hari byinshi. Mabwire ntawe ukubitirwa kwiga, iyo utize biragukubita ubwabyo. Ntimuzirirwe mugira abo mubwira ngo bagomba kwiga, udashatse kwiga bizamwiyereka ko kwiga bifite akamaro. Rero hano Nyagatare namwe abantu ba Gatsibo muri hano, iby'amajyambere bigomba kuza hano ntabwo ari ukubagirira neza gusa cyangwa se no kubagirira neza, ni ngombwa. Ni ngombwa hagakorwa ibishoboka, ibidashoboka muri uwo mwanya bigashakirwa uburyo bikazashoboka ejo cyangwa ejo bundi. Gutora rero FPR ni ugutora amajyambere, ni ugutora ubumwe, ariko icyo gikorwa ni demokarasi. Sibyo? Igihe tukiriho rero twese ndetse mwebwe abakiri batoya nimwe benshi ndabona hano, ubwo ibihe biri imbere ni ibyanyu, muzabe za ntare ntimuzabe imbwa. Intare ntizivamo imbwa rwose, ntabwo zihindukamo. Intare zikomeza ari intare, zigasaza ari intare, sibyo? Mwebwe batoya rero mufite inshingano yo gukomeza rwa rugendo rw'abaje imbere yanyu. Bamwe bambutse bakongera bakagaruka banyuze hano. Ubu ni inshingano yanyu mu bihe biri imbere, mu bihe biri imbere ni ugutera imbere, ni amajyambere, nta kongera gusohoka usohokejwe no kubuza kubaho ejo buri buke. Gusohoka wabigennye, ni ugusohoka ubishaka, ufite ibyo ukora hanze ukagarukira aho ushakiye ari wowe ubigennye nanone, sibyo?
igikorwa cy'ejo bundi rero cyo gushyira igikumwe ku gipfunsi nimubikora mujye mubikora mwibuka ayo mateka n'inshingano mufite mwebwe cyane cyane abakiri bato nibyo ntimuzakore ishyano ngo mutatire igihango sibyo ni jyewe ni mwebwe ni twese murakoze cyane rero rwose twishimire kuba abanyarwanda ndetse n'u Rwanda rwishimire kuba rudufite twebwe twese hamwe sibyo ubu gisigaye ni iki naho ibisanzwe iby'amahoteli meza iby'inganda iby'imihanda ibya parike zizana abakerarugendo amafarume abafite abatunze inka abahinzi mwebwe mujye mu nzira ya kijyambere mukungahare mukize igihugu cyanyu mukize ndetse n'abaturanyi hari ikindi abantu bifuza rero nanone nk'uko navuze ngo nzagaruka hano nzajya ngaruka hano na nyuma y'itariki 15 zizanzana hano hanyuma ntabwo narangiza ntashimiye indi mitwe ya politiki dufatanya n'abayobozi babo bazo bari hano hari imitwe yindi ya politiki ariko yahisemo gufatanya na FPR kubera ko yabonye inzira ya FPR ari nzima nabo kandi ibitekerezo byabo ni bizima ikiri imbere yacu icyangombwa ni ukubaka igihugu cyacu ndetse tukacyubaka dufatanije nubwo twaba dutekereza ku buryo butandukanye gutandukana mu bitekerezo mu buryo tubona ibintu ni byiza iyo bishyize hamwe biteza abantu imbere rero ndabashimiye cyane ndabashimiye mwaje muri benshi mwakoze cyane ubwo kandi bivuze ko ari nako tuzatora kandi bivuze ko nyuma yo gutora ariko tuzanafatanya n'ibikorwa byo kubaka igihugu cyacu
sibyo kere nari he usubize mikoro wongere ushyushye aba bantu wakoze cyane wakoze cyane musigana na mahoro y'Imana mwakoze